Hanyuma hari ikintu mutazi kiri inyuma y'iriya video. Icyo kintu rero nico tugiye kubabwira. Nari mu kazi bisanzwe. Kuko niko kazi nsanzwe nkora. Hari ku cumweru mu gitondo hari giterane. Nda kamera bisanzwe. Nyuma yabo rero nibwo naje kwiyakira. Ndavuga ati rero icyabaye no kucemera. Gusa kuwa gatanu hamamagara umuntu wo hanze ntabwo muzi. Ambwira ko yabajije amakuru sinamenye nawe yakuye nimero yanje. Ambwira ko yabajije amakuru ambwira ko ari njewe bafatoye ra video nyuma yabo ngo nza kwigurisha. Niko yambiye ngo niyo makuru bamubwiye. Umuntu ndagenda gahoro kugira ngo abantu bumve. Bwa mbere mbona video nayibonye kuri status y'umuntu. Agace gatoya ka Papa Legend. Rero si nawe sinabikubajije ngo nkubaze ngo sino video mwayibonye gute. Urumva kuko ntabwo kara kazi kanje. Navuga ni nabayobozi bikanisa mbabwira uko byagenze. Ikosa ni ryande. Ikosa ni ry'umuntu wagiye kwiba video. Afite kiye ki afite kandi bakongera akagaruka kuri uyu ngo bamubaze. Oya, nabo bamuhaye. Yarayihaye. Pastor uyimuha cyangwa ni revera ashobora kuyihabwa n'undi muntu wenda usanzwe. Nta wayimuhaye, yarayihaye. Yayihaye gute? Yagiye mu cumba cyo nabo tuburane, barayihaye. Si bisanzwe se kuri kubisha ku ruhande. Hawayimuhaye. None se aho yayikuye ariko ni ku karubanda. Abakurikiranye. Oya. Ku karubanda. None ho YouTube ni ku karubanda. Nange nico naje kuvuga hano. Nibareke gukurikirana uyu mwana. Urikumva? Yego. Se ariko kwita umwana. Rero ikibazo ni kigaruke sasa kwikanisa nyirizina. Nta wundi muntu. Urakibakuraho ikibazo ari mwe mwayitwaye. Nubundi kera video aho yageze. Ntawe ubwo murana yamamaza nkaho mwitabire n'amateraniro mutari munahari. Ndikukubaza twayifashe tuyikuye. Okay. Ahubwo arahari. Ahubwo wewe umuntu kunabeshya. Niwe twubaza aho wayikuye. Nta kantu ko kongera karimo. Nta karimo ariko impamvu mubwira yuko uyu muntu yavuze inkuru ko atarahari. Je muri kumbabaza. Nyine reka nkubaze. Kuki mutakati nza kandi yavuze? Awe nibyo yavuze ariko hagize yose dore wa mukobwa dore wa mukobwa. Muzi ko ari umwana mutoya. Ejo za famu mugore ese oya subscribe to Papa Legend TV. Reka nongere mbaye ikaze mwe mukurikije Papa Legend TV. Twizere ko mumeze neza mwese aho muherereye. Twizere ko ari amahoro. Ikaze muri ikiganiro ngiye gukora n'abantu babiri muri kubona hano. Turaza kuganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye ko tuganira kuri ibyo bintu mbanje kuba mwese abadukurikiriye aho muherereye hose turabizi ko muri inshuti z'inkora mutima cyane kimwe n'aba bantu dufite hano. Umwe murabizi ko ni umusangwa hano kuri Papa Legend muramuzi cyane. Harakantu yarambwiye ko yibagiwe mbonye nyine koko yakibagiwe. Yitwa Sabine. Umeze neza Sabine? Ya meze neza, ndashima Imana. Witonze? Sinaje nitonze. Aman. Biba ari byiza kwitonda ariko iyo witonze cyane nabyo biza biba nabi. Hari karakteri buriya y'umuntu iyo iyanyuruje iyo agiye kontre nayo ahita abundi muntu. Oya, wasanga nariko tugitangira. Asanga ariyo. None sinari nzi ko kugutwi kwawe ahagagiye akantu kagere na hari hari umwana. Ko byagenze. Niko byagenze naye niko nisanze. Nese ubwo ngubwo wenda ugiye baguhaye nk'akazi muri office bakagusaba gupfumura ugutwi. Ubuse wapfumura ko mbona aho wagapfumuriye hari umwana. Oya, ntago mbikunda. Bibaye nyine ari akazi kandi ari itegeko kandi wenda kamfitiye amaramuko. Sibyo ko byangora nyine ni uguhatobora ari umwana. Uhatobora? Ya, hari ikibazo se. Ntu ari umwana ukato ubwo nyine yahita agenda nawe. Oya, mfite benshi singaho n'abandi mu maso. Mfite benshi de n'abandi. Yitwa Sabine, hanyuma ari kumwe na mugenzi we. Uyu muntu rero niba muza mubona amashusho menshi by'umwihariko kuri Papa Legend ndetse n'ahandi hatandukanye turaza kubiganiraho. Niba ubu byihishe inyuma iyo mwumva tuvuga muhamuzi ngo wenda twanakameye kandi ntibishoboka byanze bikunze ibari timu. Niyo mpamvu
mwamwumva dushimira timu yose yagize uruhare mu kiganiro uyu nguyu rero nawe abari hariya kuri kamera amazina ye wenda ya kubera ko ari ubwa mbere yatwibwira dukomeza ikiganiro murakoze cyane amazina nitwa Ndakizere Vise ariko ku izina ry'akazi abantu banziho cyane ni Ezra yego okay yitwa bamwita Ezra kubera ko afite channel yitwa Ezra TV ikishaye ibintu by'umwe ariko bya gospel ariko amazina yaye babwiye ni Levis nibo tujye gukorana ikiganiro rero hagati aho mwari mumeze neza ariko ya tumeze neza uyu munsi tuvuye gusenga hari akantu uri kwibuka nko mu kanisa uyu munsi bavuze cyane ajanye umuvuga w'utumwabwirije numva yatangajwe n'umuntu uvuye ruguru yatangajwe n'ibintu yaboneye hano ikintu cyamutangaje yakomeje kuvuga ni ukubona umusore w'umuhungu ufite amadredi ufite n'ubwanwa bwera hano icyo kintu cyaramutangaje cyane noneho ikintu gitangaje cyane ikibazo yamubajije ngo yaramubajije ngo yewe mwana ngo uzindukiye no gute wambaye ubusa eh kubera nyine ko ngo amavi yari hasi yari yambaye deshire yari yambaye na deshire urumva nyine ni ibintu birimo gutangaza abantu ariko cyose gipande cya bibiliya cyose gipande cya bibiliya abashize makano tugiye gukorana ikiganiro cyiza gishushe n'aba bantu ko ari babiri ntabwo ari couple ariko birashoboka kubera ko bombi baracara abasore ni inkumi muri nasi wose ni nasingo birashoboka cyane ikiganiro cyacu kigiye guhera reka nkibabwire mu minsi yashize no muri iyi minsi murimo kubona video icicikana y'umwana w'umukobwa usobanura icyongereza mu buryo navuga butari bwo aho amunyina amagambo agenda bushana n'ayo muvuga butumwa iyo video mwayibonye ku macano menshi mwayibonye kuri platform z'abastari batandukanye yaba hano muri Kenya ndetse no hanze yo muri Kenya uriya mukobwa mwabonye ko yaganirijwe n'itangazamakuru asobanura biriya yasobanuye nti turi bubisubiremo hanyuma hari ikintu mutazi kiri inyuma y'iriya video icyo kintu rero nico tugiye kubabwira ni ikintu kimeze gute uyu muhungu Levis twababwiye ko ari udufasha hano ku mashusho kuri Papa Legend ariko kimwe nuko akora n'andi mashusho ya yandi macano twababwiye ko nafite na channel ye bwite yitwa Ezra TV munyaruka ari mu isure mukore na subscribe turashaka kumenya uyu mugabo niwe wafashe iriya video ariko nyuma yo gufata iriya video yabonye message na calls zitandukanye zaba izo mu ikanisa bwituriya mudamu yabwirizaga amasobanurwa n'uriya mukobwa zaba wenda izi nshuti zuriya zaba izuriya bwite n'abandi batandukanye bamubwira ko ibyo yakoze atari kinyamwuga cyangwa se atari byiza kubera ko yafashe iriya video abonamo ari amakosa arangije video ayishira hanze uyu munsi twamuzanye kugira ngo tumenye ukuri kose ubwo rero mwumvisha umuco w'ikiganiro uteye turagenda dukora ku ngingo zitandukanye ariko cyane cyane naho ngaho bihera Levis kuva iriya video yasohoka ibitotsi ngo byarabuze ko zabaye nyinshi oya nubwo koro zo nyinshi kuvuga yego ntureka kuryama yego nubwo ufite ikibazo kimeze gute ntubura ibitotsi yego hanyuma ibintu bimeze neza nta kibazo ubuzima burakomeje mbese uburyo byagenze nari mu kazi bisanzwe kuko niko kazi nsanzwe nkora hari ku cumweru mu gitondo hari giterane nda kamera bisanzwe kuko njye nta n'amakosa numvisemo urumva umuntu ari igihe uri bize n'akazi ntabwo namenye igihe wenda harimo amakosa ukuntu byaje kugenda kugira amenye ko habaye ikintu ni uko nagiye mbona abantu bampamagara abo mu rusengero rwabo kambwiye ati niwe tuzi wari mu rusengero wakameye ino video kugira ije hanze
byagenze gute basobanura uko byagenze gusa biki ntibabyumvaga okay nyine twanura nabari hano twanura nabano byagenze gute ndashaka ko yicara hariya kugira ngo mufashe mike nibyo byiza ya muhindura imyanya it's okay kugira ngo mufashe mike nibyo sawa wo ufite nijwi rirerere wowe nari mvuze ngo abari hano nabo barashaka kumenya uravuze ngo wasobanura abo mwikani siko byagenze nyine byagenze gute bese ubyo byagenze nafashe video bisanzwe kuko niko kazi nkora kuko nabibabwiye hanyuma niheza umuntu ukora kuri iyo kanisa umukozi mbese w'umwikanisa mushikiriza ibikoresho byose nari mfite ameza amafaranga yaje nda mbese nari ndangije akazi kaje mbese wari wagiye mu kiraka cy'ikanisa ndangije kubimuha aragenda reditinga araprodinga hanyuma yabwo nibwo natangiye kubona video ku yandi macano icicikana hanze ako mu by'ukuri sinzi uburyo iyo video yageze ku yandi macano ibyo abantu bambaza abambere barabimbaje kuko sinabo n'uburyo mbasobanurira kuko sinari mfite amakuru mpamagaye uwo muntu ndamubaza se ari umuntu wahaye video footage ambwira ko nta muntu yahaye video nyuma yabwo rero nibwo naje kwiyakira ndavuga ati rero icyabaye no kucemera gusa kuwa gatanu ampamagara umuntu wo hanze ntabwo muzi ambwira ko yabajije amakuru sinamenye nawe yakuye nimero yanje ambwira ko yabajije amakuru bambwira ko ari njewe bafata iriya video nyuma yabwo ngo nza kuyigurisha wowe uza kuyigurisha mbese nyigurisha ku yandi macano niko yambwiye ngo niyo makuru bamubwiye uwo muntu ndagenda gahoro kugira ngo abantu bumve uwo muntu niki ashinzwe muri iryo kanisa cyangwa se kugira ngo agukoreshe akubaze ibyo ngibyo nyine ninde uwo muntu sinzi wenda amasano afitanye na nura mukobwa cyangwa se nitorero kuko nuwo hanze muri Amerika wampamagaye sinamuzi ambwira amakuru yose arambwiye ati nimubwire amafaranga banyishuye abatwaye video ngo ayansubize ubira video ngo nzisibe mubwira ko nta video nagurishije kuko sinari nazi n'uburyo zagiye musobanurira gutyo yasaga byanze bikunze nti yagushimiye yasaga nyine no kubwira ko wakoze amakosa yego yanshinje amakosa ariko ndabimusobanura mubwira ko nje cyo nakoze ni video nafashe mu rusengero kuko sinje wa editing. Bisi byo ko no mu rusengero ntago numvise ari amakosa. Ariko umuntu aba ari bize mu kazi. Wenda ni wa editing kuko ntiye yategeye ya video yose. Bibaho kuko ni ibintu dukora buri munsi. Gusa wenda bari gukurikirana abantu bafite iyo video. Bakabaza uburyo wabonyemo video n'uburyo yicicikana hano hanze. Wenda tuja kuri Sabine. Wowe ko video wakoze kiraka cyo mwikanisa ugaha ikanisa uti akazi nagasoje wowe utekereza ko video wenda yageze ku bandi bose gute bwa mbere mbona video nayibonye kuri status y'umuntu agace gatoya ka Papa Legend rero si nawe sinabikubajije ngo nkubaze ngo sino video mwayibonye gute urumva kuko ntabwo kara akazi kanje navuganye n'abayobozi b'ikanisa mbabwira uko byagenze babiye ati mukurikirana abantu bafite video zanyu kuko ndabona gusa zirimo kwiruka ariko ntazi uburyo zabagezeho yego okay Sabi uri hano mu kiganiro kugira ngo duse nabumvisha abantu ubundi ibi bintu babifate gute bimeze gute wumvise histori ukuntu yagenze niba makosa yarabaye koko nkuko bayita makosa harabatayita makosa kubera ko nyine ni ibintu bisanzwe ariko kubayita makosa ikosa ni ryande ikosa ni ry'umuntu wagiye kwiba video kuko wa prodinze hago yigiza byita yabikoze nk'ibisanzwe uyu nawe yakoze akazi nk'ibisanzwe nkuko asanzwe akora n'ahandi nkuko asanzwe gufasha ibintu nyine nkuko bisanzwe ni wa prodinze rero hari igihe wa prodinga video nka ninjoro bwije ukavuga ati reka rwari n'amasaha mbite niryamira bataza kunonkanya ngo naraye ntashyize video kwanza y'ikanisa
ntayishyizeho byaza kumera nabi mama akabikora vuba vuba ntafata umwanya wo gutegera rero umuntu wibye video rero ntufite ikibazo wayibye ayikurahe ayikura ku ikanisa kuko ikanisa iyo ziza gusanga ko harimo amakosa bari kwika bari kubikatinga urumva ariko kubera ko bo batigeze bumva ayo makosa ahubwo abandi bo babonye ko ayo makosa bagomba kuyagenderaho kugira ngo bazamure aya ya makosa yabaye bayungukiremo mbese muri make none ndeka nkubaza ikanisa ko ryo ibyo mwita makosa bo ko baye ya prodinze muri ayo makosa nubundi muvuga ko ari amakosa ko bayishize abikanisa cyane yabo ntabwizwe nubyo video nta ubujye yarebwemo ntabwo imeze kizindi zashizwe iyo video n'ukuvuga amakuru ayo makosa ntabwo yagaragaye kuri cano yawo bitewe nuko abantu batayize ariko ko aba ano macano yishizeho kandi azwi cyane akurikirana niyo mpamva amakosa yagaragaye vuba ariko tuvugishije ukuri wenda mu cyurubanza mutabereye ubwo ikosa rya mbere siryo umu editor w'urusengero yararikoze ryo nyine cyo nyine niko kwina kubwiye umuntu abahuze yarabikoze kubera ko ntabwo yabonye time yo gukurikirana ibyo bagize gute bakameye iryo ni ikosa rya mbere yakoze irindi rero ntabwo ari we byaturutse yabikoze bisanzwe nyine yabuze time yo kubyitaho none abandi bababona time yo kubyitaho ni nkuko nguko noneho reka kangaruke inyuma gato sabi ubu ngubu ukubise umuntu ukamubabaza noneho warangiza kumukubita hakaba hari umuntu wagufotoye wa muntu agatanga video akayitwereka twese anita yakubise umuntu gidurayi rwose aramubabaza hagati yawe wakubise umuntu n'uwagufotoye ninde ufite amakosa amakosa n'uwafotoye azise dupfa iki nge nani yivanze muhita mureba nka kwa kundi uzugakiza abantu batagutumiye akenshi baranagukubita ahubwo wowe ugakubitwa kurusha uwari uri gukubitwa wivanze muhita kureba nimba bavuze nimba usanze turi kurwana nimba uri gukamera ibyo ntabwo kwaba ari ukurwana twa turi gutwika sibyo ariko nimba wishyanukiza ugafata video abenshi baranabakurikirana nimba ufashe video batayigutumye nta muntu agusabye kuyituma njye wenda mfite ibyo ndi gupfa nanita bisabye ko turwana niwo mwanzuro mbese uri hagati yanjye nawe none se uje kwivanga mu byacu gute uzi ko twakujyana no kuri polisi ahubwo uje gufata ibintu nka privacy yacu gute niyo twarwanira mu muhanda ntabwo bikureba uzareba kenshi y'abantu bari kurwana iyo uje kubakiza niyo ahubwo barihuza bombi bakagundagura bijya bibaho okay hanyuma rero kugeza ubu ngubu nyuma y'ibyo byose kukwandikira nibiki wowe nk'umuntu wafashe video aka kanya ninde uvuga uti uyu muntu yanshirishijemo umuntu mvuga ko yanshirishije makosa ni umuntu watwaye video atabimbwiye kuko uriya muntu ntabwo bamubonye mu rusengero nijoro ari kuri kamera mu rusengero kandi iriya video si ya telefone ni iya kamera byanga byakunda abankurikirana bafite ishingiro kuko nije babonye iyo haza kuba hari nk'amakamera menshi byari koroha niyo haza kuba ari kamera ya telefone byari kumvikana ati wenda hari kwakunda abantu bafotora muri nyine na telefone mu makanisa bijya bibaho ariko nimba video isa neza niyo uyu nguyu yafashe nimba video turi kubona ku muhanyi cyangwa mvuga ibintu uko biri nimba turi kubibona ku muhanyi kandi umuhanyi utari uri mu materaniro nese ikibazo kiri hehe none se reka nkubaze niba umuhanyi yarayikuye kuri cano y'urusengero yarayidownloadiza akayikura kuri cano n'urugero ntanze cyangwa wenda yaragiye ku rusengero bakayimuha afite kiye ki afite kandi bakongera bakagaruka kuri uyu nguyu bamubaze hari bamuhaye yarayihaye pasteur w'imuha cyangwa ni revera ashobora kuyihabwa n'undi muntu wenda usanzwe nta wayimuhaye yarayihaye yayihaye gute yagiye mu cyumba cyo tuburane barayihaye si bisanzwe se kuri kubisha ku ruhande gute abanyamakuru turaziranye na abantu bazi ibintu by'ama YouTube turaziranye ushobora gufata video yawe uri kumva wakoze nimba wakoze wowe iki gice kigera hano nkandika hano hasi ngo
Antan Sabine nje nshobora kwikatinga kagera hano kandi kaba cyakiganira nese urambira gute ikaba cyakiganira ariko wayikuye ufite aho wayikuye munyumve neza why downloading nti nibyo nshaka kuvuga sasa aha sabi yayi downloadings reka tuvuge ko yayi downloadings ayikura he nyine hawayimuhaye nese aho yayikuye ariko ni ku karubanda abakurikiranye oya ku karubanda none ho YouTube ni ku karubanda nange nico naje kuvuga hano nibareka gukurikirana uyu mwana urikumva yego sori ko kwita umwana nibareka kumukurikirana bakurikirane iki abagiye kwifata kuko bayifashe nta burenganzira bamare batuma undi mugenzi wacu ajya mu kibazo kuko abandi bitirira ko aribo bari bari kuri kamera aribo bafashe iyo video kandi ari ngwe yayifashe ko abari bari mu ikanisa bo bazi wari uri gukamera icyo gihe rero nibaze bakure mu mazi abyo ndi mwana nje wahubwo ndavuga sinzi niba muri bujane nanje nje wahubwo ndavuga ngo kuko turumvikana nawe Levis niwe mukuriye ikibazo urumva noneho nibarangiza Lazaro nawe bamukuriye ikibazo Papa Legend nawe badukuriye ikibazo nibarangiza ikibazo gisigari mu ikanisa kuko yakoze ikiraka amaze gukora ikiraka arababwira ati do nimuje ku editing rero ikibazo ni kigaruke sasa ku ikanisa nyirizina nta wundi muntu urakibakuraho ikibazo ari mu mwayitwaye nubundi kera video aho yageze ahubwo murana ya mamaza nkaho mwitabire n'amateraniro mutari munahari kukubaza twayifashe tuyikuye okay ahubwo ahubwo we niwe twubaza aho wayikuye nta kantu ko kongera karimo nta karimo ariko impamvu nkubwira yuko uyu muntu yavuze inkuru ko atarahari ashyiramo ibikabyo ibikabyo mwakoze nuko mwagiye mu gakatinga karaka kuki mutakatinze akandi yavuze neza cye muri kumbabaza kuki mutakatinze akandi yavuze neza nibyo yavuze ariko nibyo yavuze ese ko iki kanisa byo ritari bikatinze nuko bazi ko ikosa ribaho ikosa ntago rikosorwa n'indi kosa kuki mutakoze nyuma yaho ngo mufate akandi yavuze neza muri ari amateraniro mu gatrendingisha nko kuri cano ya kuri undi bibi kurusha ibyiza kuri cano ya yikanisa muravuga ko nta muntu numwe wayirebyeho cyangwa nta abantu ijana cyangwa 50 yego nishaka ibifite aba followers bake ariko hari abayirebye kameme abo ngabo bo bafashe nk'ibisanzwe kuko yabaza kubifata nk'aho bidasanzwe nta bindi twaremye bidasanzwe iyo baza kubifata nk'ibidasanzwe impamvu mwabibemye bidasanzwe nuko mwashyize amarogo yanyu yego exactly ariko logo nta jambo yongeraho logo nta jambo ko ari wowe wagiye hari icyo ushaka sibyo mwebwe nimuvuge ngo uriya mwana mwari mushuraka iki business exactly murafashwe cyane turaburana se hari ikintu mutarimo kumva kandi n'abadukurikiye nabo babyumve ikintu cyakwemeye mwashatse views sibyo kandi mwarasibwo ikiganiro nta bindi views zivuye sasa zivuye mu makosa hari ikintu abanyamakuru dushinzwe se hari ikintu abanyamakuru dushinzwe none se kuki mutafasha uriya materano nimba arabanejeje ngo muya uploading yose uko angana ariko mwafashe kari akantu aba ariko mwitaho gusa kubera kimwe nawe wavuze ngo udownloadinga wenda video ni urugero hahandi wenda ugahera ku munota wa gatanu ukageza ku wa 15 kwicishamo kubera icyo ujya kwicishamo ni uko wabura icyo uba ushaka icya mbere ntabwo bigize basaba video icya kabiri bafashe amafuti abariyo bashyira imbere kurusha ibyiza ibintu byo mu nzu y'Imana kamemu kuki batafashe basi akandi gace ngo bagashyire njye nanakabuze basi ngo muvugane njye ndi mu kumuvugana ahantu hose n'amacano yose nzageraho umuvuganira gute umuvuganira kubera amakosa ni amakosa nta muntu udakosa muri inosi nta muntu uri perfect mu byemere nta muntu uri perfect nta muntu uri umwere umuntu wese arakosa ariko se nyuma yo gukosa bikosorwa n'irindi kosa ikosa ni ukwerekana ikosa ikosa ni ukwerekana ikosa ahubwo akaba ariryo muryamamaza isi yose umwana ni ukugendana igisebo ahageze hose dore wa mukobwa muzi ko ari umwana mutoya ejo azavamo umugore ese oya ariko ririya ni ikosa njyewe ntekereza ko reka tubishyire mu rwego ntabwo mwigeze muzana ibindi byiza yavuze cyangwa se ibindi byiza yakoze uriya mwana ndabisubiramo yakoze ahantu henshi yasobanuye kenshi kuki se mwumva yuko biriya bibi ari byo mugore gushyira imbere byatewe n'iki rero
nu namagambo yakoresheje wenda y'icyongereza ndatakoresha ndi kuvuga buriya gusobanura kuriya bidahuye byatewe niki niba sanswa ko asemura cyangwa se inase iyo giye gukotora cyangwa se iyo giye kuvuga nabura bimenya kujya kuvuga nabe wakotora iminota 30 ari we bise soso ariko amazina yiwe ni Aline ibindi ni bisanzwe amahoro y'Imana abane namwe. Subscribe to Papa Legend TV.